Oya, nako. Nyara hano, hano usari ibi. Oya. Gusa hano ni ku makaro, kumwe kantu nyara. Ese izi isoni nyara, kuramo wanjye. Umva, biba bigoye. Nyara turebe, tumare amatsiko. Isubize mu ngiye muri box, ko yigumishije hasi. Tatouage nahereye kare mbona, wow, mbega tatouage keza! Jesus, aka kamenyetso ni ak'iki? Ni agafunguzo ka music, k'umuziki nyine, kuko nkunda umuziki byatari. Ariko ushobora ufite ikibero cyoroshye, ariko se we. Ubu se kiroroshye we? Nukuri. Umva, uriya mukobwa wirirwa umamagara sha, umugezeho nibwo wabona ko ngenda hasi. Uzi ukuntu atoshye? Ndahira. Mana. Ubwo gisigaye mu kwa gatandatu no kuza mu bukwe bwawe. Cyane rwose, ndabatumiye guys, ndabakunda. Ni ikihe kintu wabwira cyane. Jennifer sere wawe, amakuru y'umugore wawe Jennifer? Ameze neza, muri iyi minsi turi no gupanga ubukwe. Numvise bimbwira mu minsi ishize, mperutse kumuhamagara, ariko arambwira ko umuntu uzazi gutera twongera guhura. Nimwe murapanga ubukwe? Turi gupanga ubukwe nyine, buriya nari ndi gupanga kuzabatumira nyine, ubundi mba narabibabwiye, ni uko narwaye. Ese urateganya kuzabukora nka ryari we? Ntabwo ari kera, ni vuba, kwa gatandatu. Yego. Kandi urabona turi mu kwa kane, kugiye no kurangira. Aha ntabwo ari bwa bukwe bwo kuvuga ngo ni ukujya mu rukiko, muzajya no mu rusengero mwambare ikanzu. Hose tuzajyayo, kandi nzabatumira muzaza, wowe uzananyambarira ubwo si. Ndetse nkubaze, reba nk'ubu wambaye ikanzu, sibyo? Ese kuki udakunda kwambara amapantaro? Nabonye muri comment hari abantu benshi bagiye bandika ngo Olivier, ngo wajye wambara amapantaro, ukuraho imisatsi kugira ngo wakire ko uri umuhungu, ugakuraho make up, none dore n'amaherena. Urambona yuko n'akamaquillage. Ni Nyine amapantaro ndayambara pe, ahubwo akenshi iyo bantumiye nyine nza ndi mushya. Gusa wazambaye igipantaro hashize igihe batakubona, ugomba kuzambaye akantu nyine kagaragaza ahantu hose ku buryo bakubona neza fresh. Mbese n'udukweto. Abo bantu bavuga ngo ukureho imisatsi na make up, ko waje uvuga ngo bakugira inama, bakakubwira uti bikore, kuki utabikoze? Ni uko bari bankumbuye, ubona ko n'ibisuko byashaje bari. Nari ngiye kujya muri salon, ndavuga ati kugira nice. Oya, ngo ukabikora nk'uko ugashyiraho agapara. Iyi niyo gahunda nari mfite. Yego. Cyane rwose, ndavuga aho kugira nice gahunda z'abafana banjye cyangwa inshuti zanjye, mbanze mbitabe, nzaba mbikora. Ubwo urumva ubutaha nzagaruka ameze gutyo, uko bifuza ariko nzaza ameze. Mu minsi yashize hari umukobwa wanyandikiye, urumva na sha sinibuka n'izina yambwiye, arambwira uti Ubwo si hanje? Ntabwo mwibuka izina yambwiye. W'inzobe? Umwe naguhaye nimero ze. Ni Anje. Guys, hari umukobwa wanyandikiye, arambwira uti dore wambabariye ukampa nimero za Olivier, utuzi ko nanjye meze nkawe, ngira ngo no kubeshya. Ndamubwira uti Ntabwo abeshya. Namaze se nawe urusha Sha mwiza, uravuga ngo ngende mwiza, ngo ndi sexy, wankubye aka kabi. Mwarahuye? Sha twarahuye, natuye hano ku Gisozi, si Neza. kure. Imana. Ni ukuri. Umva, yarambwiye uti wambare ukamara mbaza Olivier, ndavuga uramushakira ikintu, umuhungu uri umukobwa? Ahita ambwira ngo nitwa Ange, sinibuka neza niba ryambwiye ngo nanjye nzi ko meze kuriya. Ndavuga nti se urashaka nawe kuza kuduha ikiganiro? Arambwira uti ok, nanjye nzaza, ngo ariko sindabipanga, ngo ariko neza mbarume nimero ze, ntabwo ndakira neza ko ariho umuntu ufite igitsina nawe cy'abagabo kandi Umva ari nyine umukobwa. Yaje kumpamagara, nera story nyine z'ukuntu bimeze, arambwira ati ko nanjye meze nkawe, waze tukazakorana show, mwumva gukorana show nk'umuntu duteye kimwe ukuntu biba bimeze. Umva, ngo byaramutunguye, yari azi ko ngo ari we mukobwa wenyine ugaragara Nanjye nk'umukobwa byarantunguye. ufite amabere, ufite amabuno, akaba afite igitsina cy'abagabo. Umva, nanjye byarantunguye. Ni mwiza sha, muremure, uteye neza, w'inzobe. Umva, njye ankubye kabiri, nanjye narayamanitse, aravuga ati sha ni uko abahungu barushye, umuhungu w'Imana ari muri igitsina cy'abakobwa. Wari guhita umutereta? Nawe guhita mutereta. None se Ahubwo se buriya nk'abahungu bamutereta we, ahubwo Mbese uko nzamubwira ngo mwaganiriye, nidukora reba wowe ntabwo ukunda abahungu, kuko muri wowe wumva ko uri umuhungu. None se wowe nawe wumvisha ariko ameze, nawe akunda abakobwa cyangwa? Ehehe, yaravuze ati sha taille yawe narayikunze, za ndangira abadada bateye gutyo, kuko uko uteye nanjye nikomeza ufite igitsina cy'abagabo, uzandangire udukobwa dufite taille ntoya. We nawe ukunda abagore banini, urabizi ko ngewe cyagiye guporopoza chéri wanjye yarabyibushye, ari munini. Ari munini ukuntu, ni n'inzobe, Cyane, nawe ukunda ni ibikara. n'inzobe. Noneho we kuko ari inzobe, inzobe cyane. Ashaka umukobwa w'igikara. Ashaka umukobwa w'igikara unanutse, ahubwo niba sinzi ahantu nzamukura, niko akazi yabaye. Ibaze ngo uzamushakire umukobwa Nzamushakire umukobwa w'igikara. Ariko nyine nabo nyine bisungane, amuganirize, amubwire uko ateye, uko yiyumva, nabo barebe ko baza kora ubukwe. Akanaporopoza nk'uko nanjye nabigenje. Nese byarangiye kwa famille yo kwa Jennifer, ibintu byose babyakiriye? Ko bariyakiriye, ko babonye mfite amafaranga se. Kandi kwa Jennifer umuryango we waramuhatirizaga, tuzashaka umuntu ufite amafaranga. Bamushyiragaho pressure ngo Kwa ko bari abakene. Noneho agatotsi kaje kuza ngo baravuze ati: "Ariko afite amafaranga." Ikibazo ni uko abona ari umukobwa. Abona ari umukobwa. Jennifer akajya ababwira, umugore wanjye akajya ababwira: "Se mwamuretse, ngiye ndamukunda, nta kintu atwaye, afite amafaranga, nibyo mwifuzaga. Kuba asa n'abakobwa, apfa kuba afite igitsina n'icy'abagabo, kankorera gahunda se, nta kibazo mfite, muramushaka iki?" Iwabo nyine baza kwirakaza, bivaho, barabyakira, basigaye banadusura. Yego. Yego, ejo bundi mama wese se wari undwaje. Yesu! Umva nyine ni Ariko show. Amafaranga shaho umwana Ni yawe. amakuru menshi. Amafaranga. Ubu ibyishimo mfite, hakuze kubana n'umugore iwabo batagusura, Ako se kankubaza utanabavugisha. akabazo k'amatsiko. Mama wese ntabwo ajya akubwira ngo: "Wa mwana wanjye, wakora ibyo bintu by'imisatsi ukagaragara nk'abandi bagabo, nk'abandi basore"? Najya bikubwira? Nyine nawe yarabimbwiye. Sinakubwiye ko ejo niyo gahunda nari mfite. Ejo nyine umugore wanjye yarambwiye ngo nimuherekeze nyine muri bidi y'abashuti biwe. Nyine twavuyeyo bwije, nawe uhita undazaho iyo gahunda ngo abatumirwa baragukeneye, comment Yesu we! nyinshi. Ariko byo ntabwo twaherukanaga. Ndavuga ati: "N'uyu munsi rero reka ibya salon mbireke, nzagiye ejo bundi." Ndavuga: "Reka mbanze mbitabe, nzaba njya ibintu by'imisatsi nzayikuraho rwose, niyo ngo gahunda." Twizere ko interview izakurikira uzaza ufite urupara. Urupara rwandanje. Uretse kamubaza, mu bukwe bwawe uzaba wambaye agakositime? Yego. Keza k'ubururu. Uzaba wakuyeho ufite agapenke? None Ndi kuri penke agacongo. Ngira ngo guys, umva. Mfite ubukwe. Guys, mana yanjye, mu nama y'ubukwe abantu bamushyigikiye Olivier, njyewe ndabashaka bafite bari kubatwerera, apana bazadatwerera, abatwerera. Abatwerera. Mu nama y'ubukwe bwa Olivier, umuntu uzi ko wese ushaka kuzabuzamo ufite gahunda yo gutwerera, mana we, Olivier, tuzabipanga, uzaze ubahe nimero yawe. Cyane rwose. Bazajya bohereza intwererano n'ukuntu bazaza tugakora. Ahubwo ako kazi nibatajya kukubaza, ndabizi barankurikiye, bari kunyumva ko bari babizi ko uyu munsi ndi buze. Rero nabipositinze. Ukwaka nimero umuhe gahunda uko zimeze. Kugira muhe nimero yawe muvugane. Yicara abizi. Umuntu wese ufite gahunda yo gutwerera, ni wowe wenyine uzakira. Cyane, niwe dukeneye, guys. Umva, aka rero dore ikibazo nibajije. Hari abantu benshi bakomeje kuvuga ngo kari ni agatwiko. Nese ubwo abo bantu bavuga ngo urabeshya, basi ni icyo babwira kugira babyemere, na cyangwa se ni icyo bababwira abantu baravuga ngo urabeshya? Okay, njyewe harya ubwo se nabakorera ikira? Umunsi umwe nzambara boxer, aho se Wese bavuga unyibutsa, hari umuntu wanyandikiye, uragamba nanjye nandika utuntu dukeya. Hari umuntu wanyandikiye arambwira ati, ni muri comment, nibagiwe, ni muri comment zimwe uraza gusubiza. Hari wese nze nkwereke, hano hari comment. Hari uwanditse ngo arashaka ngo azatwereke yambaye boxer, turebe koko ko ari umuhungu. Urabona nyine umuhungu yambaye boxer, agapipi nyine ukuntu kaba kishushanyije, niba kaba kavuye kaba kagaragara, kandi iyo boxer niyo wambaye. Ariko se ko buri kwihutisha ibintu, ubwo se ntabwo nari nabyiteguye. Ariko se kano hari agatatuwaje naherekare mbona. Akasi kera sha. Zano kamere kano hari agatatuwaje naherekare mbona. Wow, mbega agatatuwaje keza! Jesus, aka kamenyetso ni ak'iki? Ni agafunguzo ka music, k'umuziki nyine, kuko nkunda umuziki byatari. Ariko ushobora ufite ikibero cyoroshye, ariko se we. Ubu se kiroroshye we? Ni ukuri. Umva, uriya mukobwa wirirwa umamagara sha, umugezeho nibwo wabona ko ngenda hasi. Uzi ukuntu atoshye? Ndahira. Mana, niba yisiga Ariko se iki gihe Olivier, byaranacanze. Akabazo k'amatsiko, uriya nkanjye ukuntu ndeba, uriya njyewe nagutera sentiment? Wayinera, ariko ntabwo nakifuza ko twabikora. Ntabwo ngiye kwihagararaho ngo ntabwo nakureba ngo numve ndahindutse, ngo umubiri ngo umere ukundi kuntu byaba, ariko nyine ntabwo wahinduka kugera aho navuga ngo katubikore. Ngo uze unsabe, si ubwo ni ukuri icyo utansaba? Oya, si ubizi se? Oya, Umwana ntabyo nzi. ndamukunda, ariko Mbese ibaze ntabwo ujya kuba umuca uteye inyuma? gutya. Ntabwo ujya umuca inyuma? Oya, nagira irari, ariko sinabikora. Ugisha ukuri. Wenda twahoberana nkarya utunwa, ariko Ubu niyo Ntabwo nakugira gute, twabikora. ntabwo wabyemera? Oya, napfira muri Nyagasani. Akuze umugore ukwemera n'ukuntu umuntu aba ateye. Sha, mugani babireye akagufashe. N'itika abandi baba bafite, nta nshuti uzagirana. Ukaba warayibonye. Nkayibona. Yego, kuba nanjye Ariko uyu munsi namusezeranyije sha ko wambaye nzamuba. neza, agakanzu, N'agakweto. utuntu. Hanyuma indi message rero nayo yanteye amatsiko, ari nayo yamuravuze uti ibi bintu ugomba kubikora. Soma hano. Hano hari undi wanditse ngo turashaka azanyare turebe nibwo tuzabyemera. Umugani kugira ngo abantu bazagutwerere babizi neza ko atari agatwiko. Oya sha guys, ntabwo Reba, ari wavuze ko agatwiko ufite se ubu. nababeshya. Kugira ngo uyu muntu azagutwerere avuga uti ibi koko nibyo, nshyigikiye uyu mwana afite igitsina cy'abagabo kandi koko arababaye. Njye ndashaka kunyara turebe. Okay, ndaje bakorere show. Ufite Urajyana? boxer? Kuko nyine ntabwo nakoresha boxer yanjye, umugore wanjye ahita amenya ibintu ndimo. Uyu munsi naje namubwiye ko kunyara? nje kugusura gusa. Nagazi ko aje gukora ikiganiro. Nagazi ko naje Ako n'ubundi araza kukibona. Ndahibaza, oya, wenda azakibone nyuma, ariko nyine aka kanya nahita akimenya. Njye ndashaka kunyara ubitwereke, hagarara hano unyare. Nawe wese ufite amatsiko. Ndetse nyarayibonye, njye nabonye uri muri toilette gutyo uhagaze. Ese ntabwo byiyukora ibyo? Ntabwo nigeze ndebe. Ndabyibuka. Ese si biba bihagije? Wigeze ubona njya muri wese ndicara se sinahagaze? Ariko ntabwo ndetse nzi utari butari uhagaze gutya. Reka nanjye nshaka nanyara mpagaze. Ariko ntabwo byamacinga nk'ibyanjye. Njye narahagaze, ubu nameze Icyo nshaka natumara amatsiko, si byo arata kugira ngo tubyemeze neza. Ibintu byo kujya tuvuga ngo baratubeshya, baratubeshya, ndashaka namwe mushira amatsiko, si byo bihe? Yego. Nta kibazo se, nyara hasi. Oya nako, oya nako. Nyara hano, hano usari ibi. Oya. Gusa hano ni ku makaro kumwe kantu nyara. Hano n'undi nahita imanuka isukaho amazi, nyara aha ngaha. Ese igize isoni? Nyara, kuramo wanjye. Umva, biba bigoye. Ayakuramo nyara turebe utumare amatsiko. Yesu we, uzi ko ese nabonye kuyibona byagutera isoni? Uzongera uvuge. Yesu. Yisubize mu nkeye muri box, ese ko yagumishije hasi. Si ubonye se? None yacyabuze rivuye baje mva. Cyakoze wa mugani jya uba proud y'ibyo bintu. Cyane. Ese ubu Rwose wabihisha wafite bikagenda chéri se ubundi nababisha mu biti? Guys, ibibazo byanyu nizere ko nta bibazo byinshi muri bumbaze. Bya bibazo mwabyiboneye, murayiboneye. Yasubijwe. Ikibazo ufite. Mbashije kumirwa. Umejwe. Kuko mbashije kumirwa. Ubwa mbere ubonye dekesi. Ari byiza ko kunda restaurant kuko ntabwo bisa neza. Sha, nanjye narabimenyereye, narabyakiriye. So guys, rero ndagushimira kuri iki kiganiro cyacu, yibutsa gukora subscribe nimba utarabikora. Ikindi kandi, ikibazo waba ufite ushaka kubaza Olivier cyangwa se ikintu ushaka kumuganiza ku bijyanye n'ubukwe bwe, Nabasubije. nimero ye ndaza kuyibaha. Umuntu ufite gahunda yo gutwerera, nimero ye ndayi, ariko intwera musoni si banazinyuzaho nkaza kuziguha bakazinyohereza. Ndakwizera. Urashaka ko naziguha? Ndishuwa ko wazi. Ntabwo Niyo waryaho ntabwo warya menshi nk'uko abandi Abandi guys n'aba bayarwara. nimero ze. So guys, turabakunda cyane, sezera abafana bacu. Ubwo gisigaye mu kwa gatandatu no kuza mu bukwe bwawe. Cyane rwose, ndabatumiye guys, ndabakunda. Ni ikihe kintu wabwira cyane. Jennifer se igihe azabona kino Jennifer, kiganiro? Jennifer, ni uko mukunda cyane. Kandi witeguye kuzamura umugabo. Ego, ku imbere cyane uzi ko uraba yashyushye, wewe wumve ko yarangije gutumira inshuti ze. Njyewe ahubwo njyewe nabonye umugore Yarabimbwiye, reka nanjye nibagirwa kuri phone. intego zanjye. Yarabimbwiye. Sinzi ibintu mba ndimo. Yarabimbwiye ariko nanjye. Nta mpamvu. Ubundi nyine ibintu byinshi umugore niwe ugomba kubikora, umugabo cyangwa nuko amenya ngo umugore yariye inzu, ibintu nk'ibyo nyine. Se Jennifer ntabwo uzahita umushakira nk'akazi? Reka ukora muri kampani irenze iriya kampani yanjye wabaha Abambwiye ngo amafaranga. nzamushingire nka shop y'imyenda, amavuta, amaparufe. Ngo arabikunda kandi Akunda ngo yabonye kubicuruza. bigira amafaranga. Kugira ngo n'ubundi ajye yirirwa mu rugo, siturabyara, ngo wenda yajya bari kumwe n'abana. Ndetse Kugira ngo rero yirirwa ubukwe mu ntabwo rugo muzahita wenyine. ntabwo uzahita umutera inda. Yego, kuhoya nabuze kuyimutera amaze guporopoza. Oya, wapfa kuyimutera se mutarasezerana? Oya. Ego, mbese ubwo ngubwo ibyo ngibyo byabaye, haba hasigaye ikiwe? Nta kintu kiba gisigaye. So guys, ndakunda cyane, bye bye.